Wabonye umwana w'umukobwa? Wabonye umubiri, ariko wabonye umubiri yicara. Uretse nze nguhe isomo uburyo wicaranye. Niga ibijyanye n'iki? Urabona za kaminuza nize ntarize ntaragize. Ariko se bite bwawe? Ni gatoya. Babo. Ubundi ibi bikaragita. Oya, nibyo mwabaza watwemereye, ariko nijye ugomba kubanza kuburya. Ntawantanga. Hirya ukareka mu ruhande rwawe. Ariko ninjye ubanza. Kandi ndi mu ruhande rwa nyarwo, niba ugomba kubanza. Ako siko numva witoye, ubundi uko witora. We, ninjye ubanza. Ni kubanza hehe? Iyi ni imodoka ugiye kubanzamo ngo wakika? Ntabwo mwese urabona, ntabwo twabikorera rimwe. Umwe nasigare hano mbaze. Ye, sigara. Ntabwo Sigara. mugiye kunsubiza. Oya, sigara, sigara. Kandi uri imbere. Oya, sigara. Bakamwitoranyemo uwo tujyana. Uretse gato, uretse. Yewe, namangume. Mu biganiro. Namangume, njye warazamo. Nkubabarire, nkubabarire. Waretse ayo mashagaga. Amashagaga se ni Guhinduka ibitekerezo umuntu nari umujyane we. Umujyana wese. Waretse nkabanza nkajya. None se njye nimbanza aho ndamujyana wese? Amasegonda. Amasegonda asubira inkoko, ninjye ubanza. Asa mwese kurwana mani. Ninjye wamuhagaritse. Haza umwe nyine, mushaka umwe mwitoranye mukangiye ni Sinjye wamuhagaritse, sinjye wumvikanye nawe. Kureba ari njye wihagaze. Vayo, habanza uyu. Ari njye wumvikanye nawe. Kubona ari njye wihagaze, waretse nkagenda nkashaka tapi. Ahubwo rata. Ntacyo, ngaho genda ugire. Kuko mwaho ndaje, ariko wese akanya gato. Garamfure, nyaboneka unsigire, dore utaza kukimaraho kijye. Saha ntabwo batubona. Mbese utubona ikihe kibazo? Ubu hano ndi kuza ahantu ntazi, ntabwo turi kubanza wikinguza, ariko ufite ubwoba bwinshi. Ahangaha turi kwishimira, ahangaha nta kibazo. Kariya gahuru ntabwo gatuma bo mu muhanda batureba. Mande? Ntabwo batubona. Ubu igihe Nyine. twinjiramo hano, ninde wadukurikiye? Ko uzi ko nta bantu bagira amatsiko ngo twinjiremo ahangaha, ninde utureba? Wihumura rwose, ahubwo tugira tugire vuba vuba. Ese turabikora gute hano? Turabikora gute? Nawe koko uzi ubwenge, ese ni ubwa mbere ugiye gukora kano kazi? Ubu tuvuge ko ari ubwa mbere. Aha se? Ahangaha ntabwo wabura ukuntu nyirandukira, erega urabizi ukuntu bijya bigenda, wanahindukira kira ugasoroma n'utuboga, ibintu byose. Wiye wigira ikibazo chérie, ufite ikihe kibazo? Ufite ikibazo kihe? Tubigenza gute? Turabigenza gute? Ngiye kwibaza ngo Nyine turabigenza gute koko? Turicara? Ese ko twatangiye umbwira ngo- Turunama, turahagarara nyine? Hano turabikora gute mu bihuru? Ahangaha ntituri buryame, nturi bunicare, sibyo? Wanicarira ngo bivemo, ahubwo wowe uranyiranja mu bundi buryo. Wowe, njye ntabwo ndi bwicare hasi. Mwese turabikora. Ariko chérie, wibangamirwa Chérie wanjye. n'ibintu uri Ese kubangamirwa. ndabikirane? Eh? Nicare nyine. Si ko wari wambwiye ko ibintu byose ubizi, ngo hasi no hejuru, ngo no kunama ubizi, ubu utangiye ibi? Eh? None se ubwo umeze nk'ugiye kunyara? Eh? Nese nyine ntabwo akanyuma. Iyo ugiye gukora ntabwo ubizi, fata umuntu ukamufataho gutya, ukamushyira muri mood, ukamwe mukaganira ku gikorwa mugiye gukora. Ahantu rega. Igikorwa mugiye gukora. Ufite isoni z'iki? Nyine hano hantu hameze. Ufite isoni ko utagize isoni zo guhagarara kuri ya senta yawe, ahubwo wowe nyine. Ntabwo nagira isoni. None se nyine nangaha nta soni ugomba kujya, kuko nta muntu uhari. Ngaho nyereka ukomera abantu, nyereka position uba n'iki. None se kandi gusa bigenze bute koko? Mfasha mbone mukunda nyagasani. Niba nabonaga ikinkuye hano mara mu ijuru ntabwo nazongera we, ntabwo nazongera we. Kibazo ni njyewe cyane njyewe. Uretse ko waruncitse. We numwereke. Oya sendeka wowe nagubonye weri ku kiriya kintu. Ese kiriya kintu uri kukireba n'ubundi ko amaherezo ari ikigutwara cyagutwara. Humura turasengeye rwose. Wagiye wowe ariko ntabwo wakibonye. Nakibonye reka. Cy'amagufwa kiri kunyirukankana na wa muhungu. Oya nese amagufwa n'ubundi amagufwa se wasanga ari na kiriya ariko ubu nta kibazo. Sinzi mwihorere. Mwari mwabirangije si byanyu? Ntabwo tubirangije, aba yakijye kurangiza kiba kiraje ariko nta kibazo nacyo. Apfa kuba yamaya yanjye, apfa kuba nyakenyereye. Buri urasinda namuzi. Si uyafite se? Reba munsi yibere. Si uyafite se? Sitwayaguhaye se? Ntaba nirutse se akaba yagwa. Oya ntabwo yagwa. None se ko n'umwe twari turanguriye rimwe. Twari turanguriye. Arimo nayashyize mu ibere. Ngwino nkwerekere. Kirongera kidufate. Oya ngwino nkwerekesha. Noneho tubinoze hubu. Reka nguterure. Naguwe nerura mani ifite ibiro kuse we nagubona ko mfite ibiro. Dore ngo ruriya. Humura dore. Bari abantu bari guhinga none bari abantu batari guhinga. Reka nkwereke ngwino hano, fata gutya, fata hano gutya utunge nyashi hejuru. Oya da, oya fata none uruntu. Oya Oya fata ukunsi nyine ndanze njyewe uri kubona wewe ufata kunsi akareka ntugiye kumvusha amaraso we. Nahumura ntabwo uravirira umenesheje ubuye ntabwo wamenesha. No basi fata kumano, fata kumano. Ese undi twagiye iwawe nta wawe ugira? Iwanjye ubu se umugore n'abana barindwi washobora nabasobanurira se kuri nyina wabo? Umugore namubwira se kuri nyirasenge, namubwira kuri wavuze ko none se wajya ukamubwira ko ndi mushiki wawe wo kwa se wanyu yabyemera mani? None se yabyemera ubwo yamara gusinzira cyangwa yagiye ku isoko guhaha tugahita twumva. Oya yewe uri gutinda uri gutumigwa unamafata mani sinaguhaye ayanjye. Oya pe oya. Okay basi hindura iyindi positeri atari yo ngiyo. Okay urashobora gushyira akaguru hano ku bitugu. Reba hano uriya ntabwo ari umwana uciyeho kariya gahungu. Oya pe oya ntabwo mbikorera aha ngaha. Reka nkwereke nese ubu ndakugarika hano muri ibi byondo. Ariko se kuri gutumigwa ahubwo uri gutumigwa. Uretse nyine turebe tubanze turebe pozisiyo nziza ko wajya ureka. None se njye umuhagarare. Nese njye ndi igiti njye ntabwo nabishatse njye twemeye ntabishatse. Nawe uri kubishaka. Nababonye dore bari kuguhengera. Reba n'uriya mugabo. Icyamamare cy'Imana ntabwo ngiye kurongoranira ku isi nashwe. Reka nkwereke ntacyo reka duhagarare. Umva ariko rwose twumvikane. Ako si ikintu kinaniye abantu babiri bumvikanye kibaho. Umva nyine wigenda ngo ugere hariya mu muhanda utangire kunkwabagura untesha umutwe. Nyine abahisi n'abagenzi bose babona kuri kunyishyuza amafaranga. Sibyo? Erega nubwo ndi indaya ngenda yiyubashye. Ndabibona rwose kuko nanjye ntabwo nakugura nta kibazo. Nta kibazo ngatubikora. Ngambwira pozisiyo nyine mbwira. Wowe fata gutya. Fata gutya uzamure he ukuntu ninjiramo neza cyane. Mbona njye mama wiyo. Uko nguko ni sawa uko. Nta kibazo. Ureho. Nta kibazo. Oya pe. Oya. Ariko ho yiki. Oya. Akose oya amafaranga naguhaye waya. Nyine umva. Mishu! Ariko nubwo ndakomeza mbikora. Mishu we! Unama cyane nkomeze. Mishu! Utambwira yuko ari kumwe na ka kigo. Mwana wewe usichana warakinjanye koko. Mishu! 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 Ako yagiye. Reka tugende. Wowe genda mani vamo basi asanga wenda ngiye. Oya tugende. Tujyane. Nemere njye gukodesha lodge. Tugende.